murakoze metri no satwanje kubasuhuza muri kumwe ni kite ikondera info uyu munsi rero twagira ngo mubwire abatwumva nkamwe mumenyereye kandi muzi by'amategeko bimwe mu kuri bimwe bivugwa muri iki gihe birimo ziriya manda z'abispanyol manda zari zarakozwe kugira ngo inkiko zica imanza zishyira imanza abasirikare 40 abasirikare b'inkotanyi ariko bamwe baravuga yuko zaba zatijwe agaciro ku buryo idosiye yarangiye burundu abandi bakavuga yuko atari byo ko hariho abagikurikiranwa twagira ngo rwose icyo kibazo muze kukidusobanurira turaza ariko no kuganira no ku bindi bivugwa muri iki gihe harimo umupadiri duherutse kumva yuko yaba yaragizwe umwere padiri Wenceslas wa mu Faransa ese koko byaba ari byo turaza no kuvuga ku gikorwa giherutse kuba muri iyi minsi cyakurikiwe cyane Rwanda Day mu Buholandi hari abagiye mu myigaragambyo yo kwamagana hari abagiyeyo bagiye gushyigikira ese nk'abantu bimpunzi bayanga bari hanze niyo baba baturutse mu gihugu ni izihe nama mwagira abantu mu gihe bagiye gukora imyigaragambyo nk'iriya cyangwa se bagiye mu bikorwa byo gushyigikira umukuru w'igihugu cyacu cy'u Rwanda ubwo rero nkagira ngo duhere ku cyambere ndi kumwe n'abagenzi banjye ngo twese turaza kugira icyo tubabaza icyambere turi rero ni ukugira ngo utubwire ibijyanye n'izira manda zo muri Espagne kuko nibyo zateshejwe agaciro urakoze ndagira ngo wenda mbanze gusobanurira abanyarwanda batwumva mbanje gusuhuza abo muri mwese abari mu Rwanda abari mu bindi bihugu bumva ikondera info mukomere turi kumwe aho muri hose kandi igihugu cyacu turagikunda nk'uko mwese mugikunda turacyifuriza amahoro ikibazo rero abanyarwanda bibaza koko niba izo mpapuro zo gufata abantu by'igihugu cya Espagne cyari gikurikiranye abanyarwanda benshi bakiri mu butegetsi abasirikare n'abasivili 40 abanyarwanda barumva amakuru menshi cyane cyane arimo gutangwa na guverinoma y'u Rwanda avuga ko izo mpapuro zo gufata abo bantu 40 zateshejwe agaciro ariko nk'uko tumaze iminsi mike tubisobanura ku mbuga nkoranyambaga na Facebook cyane cyane ni umukino wa w'itumanwaho wa politiki FPR irimo gukina ntabwo ariko urukiko rw'ikirenga rwa Espagne rwavuze mu by'ukuri rero nk'uko mwabikurikiranye igihugu cya Espagne yagitangira iriya dosiye cyari gifite ububasha bwo gukurikirana abantu bose baregwa cyaha cy'itsembabwoko no kuvuga cya genocide ibyaha by'intambara n'ibindi byaha byibasiye inyokomuntu mu mategeko yacyo mu gitabo mpanabyaha cy'icyo gihugu cyari gifite ubwo bubasha wenda sinajya mu mateka cyane ngo mvuge impamvu ubu ngubu babikuyeho ariko wenda mvuze gato ni uko ubwo bubasha ibihugu byinshi bifite bwagiye bugira ingorane bitewe n'ibihugu bikomeye bidashaka ko abantu babyo bakurikiranwa murabizi nk'ano mu Bubiligi amategeko nk'ayo ngo yagende wafatwa abanyarwanda benshi baburanishwa hano ariko aho abantu batangiye kurega abategetsi ba Israeli hano ndetse hari n'ibirego bimwe byibasiye abategetsi ba Amerika hano mu Bubiligi mwabonye ko ibyo tegeko nabo barihinduye ububasha bari bafite bakabugabanya cyane ku buryo abantu batagifite uburenganzira bwo kurega hano kugira ngo wuzuze ibyangombwa byose bikenewe birakomeye ni mu rwo rwego rero no muri Espagne kubera ko murabizi ko itegeko bararikoresheje ni bafata Pinochet ubu ngubu mu minsi ishize hari ibirego byari byibasiye cyane cyane abategetsi b'abashinwa kubera ari amadosiye yo muri Tibet kubera rero impamvu za politiki aba Espanyol basanze bashobora kubura inyungu nyinshi cyane mu Bushinwa no mu bindi bihugu
noneho abanyapolitiki batangira gushaka ukuntu ububasha bari bafite inkiko zabo zari zifite ko babukuraho kubera inyungu za politiki. Nuko rero umwaka ushize bahinduye itegeko ribaha byo twita competence universelle, ni ukuvuga kuba babasha gukurikirana abantu bose baba barakoze ibyaha nk'ibyo bikomeye tumaze kuvuga, aho baba barabikoreye hose n'ubwenegihugu bwose baba bafite. Rero ni muri urwo rwego umwaka ushize itegeko barivuguruye, mbese mu by'ukuri igihugu cya Espagne kivanaho ubwo bubasha inkiko zabo zari zifite gukurikirana abo bantu. Ntabwo babikoreye gusa abasirikare b'abanyarwanda kugira ngo badakurikiranwa, ntabwo ari icyo babikoreye. Abantu benshi bakunda gutinya FPR bakagira ngo ishobora gutitiza isi yose, ntabwo ari icyo babikoreye. Nubwo hari icyo nakwita pression, ni ukuvuga gushaka guhungeta cyane igihugu cya Espagne, cyane cyane u Rwanda rwinyujije mu muryango umwe bwa Afurika, New African, ndetse bunakoresheje ibihugu by'ibihangange bibashyigikiye cyane cyane nk'Abanyamerika n'Abongereza, bagerageje kuba bashyiraho nabo akabo kugira ngo abespanyoro ibyo bintu babe babireka. Ariko ntabwo kuba barahinduye itegeko ryabo ntabwo babikoreye ikibazo cy'u Rwanda. Ziriya manza zigomba kuburanishwa ziriho Abanyarwanda, babikoreye cyane cyane binarimvuze by'Abashinwa babasha gukurikirana abategetsi baho kandi babafatiye runini, bafite inyungu nyinshi cyane muri icyo gihugu. Ku byerekeye rero Abanyarwanda, kuko ari byo bitureba cyane, ni ukuvuga ko iryo tegeko ribaha ubwo burenganzira bwo gukurikirana abantu bose bo ku isi yose. Ku byerekeye jenoside no ku byerekeye ibyo byaha by'intambara babikuyeho, ariko bisigariza icyo nakwita agakiregeshwa ko kuba bakurikirana bagumana ububasha ku byerekeye ibyihebe, no kuvuga icyaha cya terorisme, abantu rwose b'ibyihebe bashaka guhungabanya isi. No kuvuga rero ko mu by'ukuri ku byerekeye ibirego byari byatanzwe na uriya mucamanza Mereles birebana n'ifatwa ry'abariya basirikare 40, birebana n'ifatwa ry'abanyarwanda bo muri FPR 40, bagomba kongera gusubiramo ikirego uko cyari cyatanzwe kugira ngo kijyane n'itegeko rishyashya bari bavuguruye. Ni ukuvuga cyane cyane kureka gukurikirana abari bakurikiranyweho cyaha cya jenoside, cyaha cy'intambara n'icyaha cya crime contre l'humanité, no kuvuga ibyaha byibasiye inyokomuntu, kugira ngo basigarane gusa abakurikiranyweho icyo cyaha cya terorisme, cyaha cyo gukora ibikorwa by'ubwihebe by'iterabwoba. Nuko rero mu by'ukuri ejo bundi byageze mu rukiko rw'ikirenga, urukiko rw'ikirenga rwemeza ko abantu 11 kuri 40 bari bakurikiranywe bareka gukurikiranwa. Ni ukuvuga ko aba 11 bashobora kugenda ku isi yose ko bashaka, bashobora kujya muri Espagne hari misiyo za leta zibajyanyeho, cyangwa se bashaka kujya guturayo, cyangwa se bagiye kuwasura, ntabwo bagikurikiranywe n'icyo gihugu kuri ku byaha byose, kubera ko cyane cyane icyo cyaha cya terorisme cy'iterabwoba kitari mu byo baregagwa. Ni ukuvuga ko 29 basigaranye abari bafite icyo cyaha cy'iterabwoba cyari cyarafashwe mu bucamanza Mereles yaragishyize mu byo abakurikiranywe, kuko baregaga ibyo byaha bindi ariko kongeraho n'icyaha cy'iterabwoba. Muzi ko muri aya madosiye harimo Abanyarwanda benshi bishwe mu Rwanda, Abanyarwanda benshi bishwe muri Congo, Abanyekongo bishwe mu gihugu cyabo bazira abasirikare ba FPR, harimo ariko n'ibindi byaha bya ubwicanyi bwakorewe aba Espanyoro, hari Abanyakanada bishwe, ndetse hari n'Abongereza bishwe, ku buryo harimo ibyaha byinshi by'iterabwoba. Harimo rero abantu bari bakurikiranye nko ku by'iterabwoba 29 rero basigaye bakaba bakurikiranwe, ntabwo impapuro zo kubafata zavuyeho ntibareya, kuko
icyaha cy'iterabwoba ni icyaha gikomeye cyane kuri iki gihe murabizi muzi ibyo bavuga bira bya by'abayisilamu bakora iby'iterabwoba handi burayi ni icyaha gikomeye cyane no ku isi yose ntabwo rero ari icyaha waregwa ngo uvuge ngo ushobora kwidegembya ngo ushobora kugenda ibihugu ntibigufate ahubwo nkeka ko bishobora kuzakomera kurushaho leta y'u Rwanda rero irasa nk'ihuma amaso abanyarwanda kugira ngo mu by'ukuri batumva neza uko urwo rubanza urukiko rw'ikirenga rwarusuzumye rugafata uwo mwanzuro cyane cyane bagamije nyine inyungu za politiki mu by'ukuri nta munsi mukuru bagombye gukora I Kigali ku byerekeye ibyo bintu mu gihe bagifite abategetsi 29 baregwa icyaha cy'iterabwoba Maître Twagiramungu ariko ngo urukiko rw'ikirenga rushobora kuba rutarigeze rukuraho manda zo kuba bafata abantu bishe aba Espanyol igihe bari ku butaka bwa Espagne cyangwa aho baba bari hose mwagira icyo mubitubwiraho no kuvuga mu byukuri urukiko rw'ikirenga icyo rwongiyeho urakoze rwavuze ko abantu 29 dusizabo zose zishobora kongera kwigwa n'igihugu cya Espagne no kuvuga kuba rwa baca izo manza mu gihe umwe muri bo yaba afatiwe ku butaka bwa Espagne cyangwa se afatiwe mu kindi gihugu akazanwa ku butaka bwa Espagne dosiye yose izahita yongera ifunguke kuri bose nta nubwo ari kurongo wenyine ubucamanza bwa Espagnol bwa Espagne buzahita bwiga idosiye yose rwe rwakora urubanza kuri bose Maître Twagiramungu muri mpuguke mu mategeko mushobora kutubwira mukabwira abanyarwanda batwumva imvo n'imvano ya ziriya manda kubera ko abenshi bumva gusa ngo ari manda za Espagne zo gufata abategetsi b'u Rwanda ariko ntibaza aho bikomoka byaba biva kuki mukurikije ubushakashatsi mwakoze urakoze cyane nk'uko natangiye mbivuga mu Rwanda habaye bwicanyi ndengakamere bwinshi mu kibazo cya genocide nubwo ari impaka ariko ngiye sinyijya impaka kuri ibyo nyaka ko umuntu wese wishwe azira ubwoko bwe ari ikintu tutapfa gukinisha ibyo rero ni bituma ibihugu byose bigira ubushobozi bwo kubasha gushyira ingufu muri ibyo bibazo yaho byabereye ku isi hose muri urwo rwego rero ni ukuvuga ngo ese ubundi umuntu yakoze ati kuki ibihugu byose bitakoze impapuro zo gufata abanyarwanda kuki ibihugu byose bitageze kure nka Espanyol Espanyol icyo kibazo bakibanzeho cyane kubera abenegihugu babo inkotanyi zishe zibazizi iki zibaziza mbese n'ibikorwa by'iterabwoba kubera ko abenshi barabapadiri barabonye ubwicanyi FPR inkotanyi yakoze ari imbere y'uko ifata ugetse mu Rwanda ari na nyuma yaho ndetse bamwe bari mu nkambi muri Congo bari kumwe n'impunzi babonye ubwicanyi bwinshi FPR yakoze hari benshi bari baratangiye guha ayo makuru igihugu cyabo bababwira uko bimeze ni naho Kigali bibeshyira bavuga ngo ntabwo abespanyoro ngo bagiye gukora amanketi mu Rwanda idosiye nini cyane ntabwo twayajyamo ubu ngubu ariko bafite ibimenyetso bihagije babonye kera cyane rwose imbiza ngo cyane kare na mbere yaho na nyuma yaho byerekeranye ibyo byaha by'iterabwoba bakurikiranyeho FPR nyeka ko rero abespanyoro ibyo Kigali yavuga byose byo gushaka kubaharabika cyangwa bakeka ko hari abanyarwanda ngo babakoresha ntabwo ari byo idosiye bayirimo kubera cyane cyane abenegihugu babo bishwe nta niyo mvo n'imvano rwose nkeka ko nkurikije iterabwoba rya politiki ryabagiyeho wendi yaba hatarimo koko nk'abenegihugu babo bishe wenda bashobora kuba barifashe cyangwa se kubera inyungu zabo za politiki ko kubera imiryango y'abespanyoro bishwe bazize iryo terabwoba kugira ngo gusa
FPR ivaneho abo ni nk'abatanga buhamya bazayirega kuko nibo babonye ibintu uko ubwicanyi bwinshi bashaga rero kubica ngo baveho nkuko bajya bica n'abandi basirikare wenda babikoreshejemo cyangwa se abandi bayibonye kugira ngo mbese bazasigare nta muntu ukibizi. Ibyo rero ni ibikorwa by'iterabwoba bikomeye cyane. Niyo mpamvu abespanyoro nubwo murabizi ko byavuye mu rukiko bijya bigira muri mu rukiko rw'ikirenga hari abari bajuriye bashaka ko igihugu cya Espagne cyareka ayo madosiye Burundi n'icyongere kuyakurikirana. Ariko rero nyine siko byagenze nk'uko urukiko rw'ikirenga rwabyanzuye. Mwavuze ku by'iterabwoba, ese ko ibyo bya by'iterabwoba tujya tubona abantu by'igihe bagusha amadege, ikibazo cy'indege ya Habyarimana yaguye tariki ya 6/4 ikatangirana n'iyicwa ry'abantu rwo bwicanyi bwo mu Rwanda, muri ibyo byaha biregwa icyo cyaha cyo guhanura indege cyazazamo? Urakoze cyane. Ndafite hano ikirego kiri mu ndimi nyinshi, ariko hari Abanyarwanda babashije kubara amajoro babasha no kugishyira mu Kinyarwanda. Muri ibyo birego by'iterabwoba bisigaye n'ikibazo cy'indege yahanuwe na FPR Inkotanyi ku itariki ya 6/4/2024 kirimo, ntabwo ari ibyo binavuga by'abespanyoro gusa, n'icyo kibazo cy'iterabwoba cyo guhanura indege kirimo. Metero nagira ngo kuko dufite n'ibindi turi bubabaze, ariko mudusobanurire mu twanzure tubwira uti aba 11 ntibazongera gukurikiranwa, aba 11 bashobora kujya mu Burespanye uko bishakiye, aba 11 ntibazigera babazwa iyicwa ry'abespanyoro. Urakoze. Wenda naguha amazina yabo batagikurikiranwe. Harimo Jacques Nziza ntabwo agikurikiranwe kuri icyo kibazo cy'iterabwoba. Harimo witwa Sam Kanyemera, harimo witwa Twagira Dodo, harimo witwa Karasira Bisingo, harimo witwa Rufonse Kaje, harimo Frank Bakunzi, Dan Gapisi, John Mbutera na Kapitene Matayo, Petro Kalimba n'undi witwa John Bagabo. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri hasigaye Abanyarwanda bari mu butegetsi bwa FPR Inkotanyi 29 bagikurikiranwe. Abo maze kuvuga bashobora kujya ku isi hose, bashobora kujya no muri Espagne, ntibagire icyo baba bose kujyayo. Ubu bahindutse abere imbere ya y'isi, imbere ya Espagne. Icyo ni ikibazo gikomeye. Icyo ni ikibazo ubwambwe nk'uko Abanyarwanda bagombye kumva neza. Mu by'ukuri kuvuga ko Espagne kubera ko yahinduye amategeko yayo itagikurikiranye abo Banyarwanda ku kibazo cya genocide, ku bibazo bya crime de guerre, no kuvuga intambara bakoze, no ku bibazo bindi byo kwibasira inyoko muntu, ubwicanyi bwinshi abantu bakoze, murabizi hari amadosiye menshi cyane Abanyarwanda 2023 biciye muri Congo, mwarabibonye muri mapping report yasohotse. Ntabwo bivuga ko mu by'ukuri na nyakaka nacyo Kigali irimo kubeshya abantu. Ni ukuvuga ko abantu 40 ntabwo bivuga ko babaye abere. N'aba 11 bashobora kubaza muri Espagne ntibafatwe kubera gukubata kuri kinye terorisme. Ntabwo bivuga ko babaye abere kuri ibyo byaha bindi Espagne yo itakibasha gukurikirana. Ni ukuvuga ko ikindi gihugu cyacyo cyose cyo gishobora kubakurikirana aba 40 kuri bya byaha Espagne yo itakibasha kubakurikirana kubera ko yahinduye itegeko ryayo. Hari ibindi bihugu byo bigifite ubwo bubasha bitarabwiyambura bishobora gukurikirana ibyo byaha. U Rwanda rushobora kuba nawo rwabakurikirana. Ntabwo ari ukuvuga ko mu by'ukuri abo bantu babaye abere, bigomba kumvikana neza. Bashobora kwidegembya, bashobora kudakurikiranwa ibyo byaha Espagne yo yivaniho ububasha bwo gukurikirana. Ariko nivuga ko batabikoze cyangwa ko hari icyemezo cyafashwe ko byizwe bigasuzuma, agasanga ari abere kuri ibyo byaha byabakekwagaho.
ukuvuga rero ko igihugu cyacyo cyose cyo gifite ubwo bubasha bwo kuba cyakurikirana ibyo byaha cyabakurikirana ibihugu byinshi biracyafite ubwo bubasha arizo ibihugu byinshi cyane arizo za Amerika abafaransa abongereza n'abandi igihe cyacyo cyose bashobora gukurikiranwa kuri ibyo byaha Espanye itabasha kubakurikirana ubu ngo u Rwanda rushobora kubakurikirana igihe cyacyo cyose rubishakiye kuri ibyo bibazo nyeka ko ari nacyo nari numvise ejo bundi najyaga impaka n'uwitwa Olivier Nduhungirehe usigaye ameze nk'aho ari umuvugizi wa Leta y'u Rwanda ariko none ndi ambasaderi iwe ugomba no kuba ambasaderi hano mu Bubiligi dosiye niramuka yemewe akaba ntaragera ino ntaragera mu Bubiligi ntabwo arahagera ntabwo Bubiligi buramwemera kuba yaba ambasaderi ntabwo nzi niba hari icyemezo bari baha Leta y'u Rwanda cyo kumwemera ariko kubera arimo gutinda kuza bishobora gutuma abantu babyibazaho kubera ko akenewe niba koko ari ugomba kuza hano ariko mu byo mu maka twajyaga numvaga avuga ko bashobora kujya muri gahunda yo kuba buba bakira imanza kugira ngo iyo dosiye yo muri Espagne irangire burundu bavuge bati twabacira ubanza gusa namwumvishije ko amategeko mpuzamahanga atemera ko igihugu gishobora kwicira urubanza abategetsi bashobora kwicira imanza cyane cyane hari ibintu bibiri muri droit international ni ukuvuga amategeko mpuzamahanga bavuga iyo igihugu bigaragara ko kidafite ubushake bwo gukurikirana abantu abenegihugu baba barakoze ibyaha murabizi iyi dosiye imaze imyaka irenga 20 y'igihugu cy'u Rwanda koko cyaba cyari gifite ubushake bwo gukurikirana abantu banyabubasha bacyo baba barabikoze haba hari amadosiye parike y'u Rwanda ubushinjacyaha bw'u Rwanda rwarafunguye kugira ngo rukurikirane aba bantu kuba rero ibyaha byarakozwe akaba hari hashize imyaka irenga 20 u Rwanda nta dosiye rwafunguye gukurikirana aba bantu biragaragaza ko nta bushake bafite rero amategeko mpuzamahanga avuga ko igihe bigaragara koko hari iminyetso bigaragara ko igihugu runaka kidafite ubushake bwo gukurikirana abenegihugu bakoze ibyaha nk'ibikomeye kitagira gitubasha bwo kubakurikirana ni ukuvuga mbese niyo cyabakurikirana nta gaciro bihabwa mu rwego mpuzamahanga cya kabiri ni uko birabujijwe kugira ngo igihugu gikore imanza za nyarureshwa ni ukuvuga mu by'ukuri wakoze ibyaha bikomeye nk'ibingibi bishobora gutuma ukatirwa icyaha cyo gufungwa burundu ariko we ukafata abantu ejo ukabafungura utune n'abakati ukwezi kumwe cyangwa n'abakati amezi atandatu cyangwa nsanze arabere mbese mu gihe bigaragara ko ushobora gukura imanza za nyarureshwa nibyo bita mascarade mu gifaransa ntabwo izo manza zemerwa mu rwego mpuzamahanga nkeka rero ku Rwanda niyo rwajya muri iyo nzira numvise uwo munyabubasha Nduhungirehe avuga ntabwo mu rwego mpuzamahanga izo manza bazazemera ni ukuvuga ko nta gaciro zagira igihe cyose bashobora kugira ibibazo cyangwa se Leta y'u Rwanda yahinduka atari bo bagifite ububasha bwo kubikirana abenegihugu izo manza zikaba zasubirwamo ese wenda ntarengereye cyane noneho nk'abaciriwe imanza bari hanze y'igihugu hari nk'imanza zabaye hano mu Bubiligi zakatiye abanyarwanda ihano zaciye imanza ese nk'umunyarwanda wacira urubanza hano ashobora kujya mu Rwanda akajya kuregera yuko urubanza rwe rutaciwe neza ashobora nko kujya gutanga ikirego mu Rwanda urakoze mu byo kuri hari ibyo bita ari itegeko n'ingingo tubyita mu biva ku kiratini tubyita none bis in dem no kuvuga ko ntabwo byemewe gukurikirana umuntu ku cyaha kimwe ngaburanishwe inshuro ebyiri no kuvuga ko mu gihe bigaragara ko umuntu yaciriwe urubanza mu gihugu gikurikiza twita standard international kuvuga gose gifite
ubucamanza bwemewe n'amahanga urubanza rukigwa no kuvuga ko umuntu afite ubasha uburenganzira bwose bwo gushaka bamwunganira agakoresha uburenganzira bwe akakoresha ubasha bwose afite muri procedure no kuvuga akaba yajurira niba atishimiye urwo rubanza rwe akaba yajya mu kikurusesi imanza niba atabyishimiye iyo procedure yazirangije neza ntabwo ashobora kongera gukurikiranwa n'ikindi gihugu cyangwa se n'uwo ari we wese ku byaha bimukeretse umukurikiranye ku ngingo yaba itarizwe mu rubanza rwe yaba yaragize nika ko wenda bakurikirana cyane bino by'amadosiye y'abanyarwanda muzi nk'urubanza rwa Bagambiki wahoze ari prefe wa Cyangugu muzi ko yabonishijwe n'urukiko rwa Arusha rukamugira umwere ku cyaha cya jenoside n'ibindi byaha yarakurikiranwe n'urukiko rwa mpuzamahanga Arusha ariko u Rwanda kubera ko rutabyishimiye rwashatse kugira ngo rube rwa rumubuze ko yaza mu bigingo asanga umuryango hanyuma nageze hano kugira ngo rube rwashaka kumukurikirana hano cyangwa se rusabe babirigira umuheze mu Rwanda ariko nyine basanze iyo principe y'amategeko ivuga ko umuntu atabonishwa kabiri idashoboka basanze idashoboka bashaka guhimba utundi tuntu ngo icyaha cyo kuba yarafasha abakobwa ku ngufu kubera ko atari yagikurikiranweho Arusha bashaka kugira ngo ariko bacamo babone uko bamukurikirana ariko ndakeka ko babyoreze mu Bubiligi bagasanga nta bimenyetso bigaragara bihagije kugira ngo bigirirwe mukurikirana kuri icyo cyaha cyonyine gusa cyangwa se wenda rube rwanamuha u Rwanda rumukurikirane noneho se nk'umuntu waburanywe waburanye noneho agatsindwa bakamu igihano ashobora kujya mu Rwanda akajya kurega avuga yuko we urubanza bamugiriye mu Bubiligi atari rwo akajya gusaba ko u Rwanda rumurenganura yashobora ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka kuko u Rwanda icyo gihe rugomba gushyira mu bikorwa icyemezo ababiligi baba barafashe mu rwo rubanza rw'uwo muntu icyo umuntu ashobora gukora mu by'ukuri yarenganye kandi yararangije procedure yose yarakurikiranye donc ibyo agomba gukora yarabikoze ntarenganurwe icyo ashobora gukora ni ugusaba gusubirwamo ku rubanza mu Rwanda cyangwa mu gihugu arimo agomba kubikora mu gihugu urukiko rwabirebye nuva ko niyacira urubanza mu Bubiligi agomba kubikora mu Bubiligi ariko kugira ngo usabe ibyo ngibyo nibyo bita revision bisaba hari ingingo ugomba kubahiriza cyane cyane kuba hari ibimenyetso bikomeye wabonye bishyashya utabasha kubona icyo gihe hari condition nyinshi hari ibyo bagusaba byinshi kugira ngo ubanze rwasubirwamo ariko ni biremewe kuba wasaba ku rubanza rwawe rusubirwamo ukurikije koko izo ngingo uko ziteganyijwe sino na hano gusa mu bihugu memu ntari na kuri ya zarusha ziri amanza zaho birateganyijwe ko umuntu ashobora gusaba ko iyo procedure ya revision gusubiramo urubanza rwasubirwamo akurikije ingingo uko ziteganyijwe muri statut ya nk'urukiko rwa Arusha yego rero twari turimo gusoza babandi 11 ntabwo ari abere nk'uko abantu babikeka noneho 29 bo ibyaha baracyabifite ntibashobora kujya muri Espagne ari 29 ari abo 11 bashobora kwikenwa ku biriya bibazo biriya byaha Espagne idashobora gukurikirana nk'uko naweze mbivuga itandukanyirizo nuko abo 11 niyo baza muri Espagne idashobora kubafata kubera ko nta cyaha cy'iterabwoba ibakurikiranyeho kandi ibyo bindi wenda bashobora gukurikiranwa ahandi Espagne ikaba yireyambuye ububasha bwo kubikurikirana naho 29 bo ubu ni ukuvuga ngo uwo ari we wese wabasha kubafata yabafata mu Rwanda akababuha akaba afite ubwo bubasha yabashyira Espagne ikaba kimanza bafatwa n'ikindi gihugu runaka kiyabafata kikabajyana muri Espagne kugira ngo baburane rero ntabwo mu by'ukuri ziriya manda ntabwo urukiko rw'ikirenga muri Espagne rwigize rivuga ngo abo 29 ngo bashobora kwidegembya ku isi yose bakagenda ngo manda bazikuyeho nta hantu biri
ni urwanda gusa rwashatse kugira ngo rukinge igihu mu rwego rwa communication ari abanyarwanda ari nabandi banyamahanga ntabwo urukiko rwigize ari urwango tubanyeho izo manda zo kubakurikirana none se metre wasobanura ute ko mu Rwanda ibyo babyishimiye no kubeshya ntabwo babyishimiye ni ukugaragaza ko bishimye kandi bazi icyo bishimye na bishimye byicagate kubera ko niyo bari 40 akaba 11 batagikurikiranwe nyeka ko nubwo bashaka kurikiranwa handi ariko igiye nta bandi bari bafungura amadosiye ngo bakurikirane nta kibazo abo 11 bafite bashaka kubakoresha mu kazi ari mu Rwanda ntawabwira ngo bari gukoresha bicanye ari babohereza mu bihugu hehe bashobora kujya bizeye ko nta uzafungura idosiye nk'izo ngizo nta kibazo bashobora urumba ko kuri abo 11 ari imiryango yabo ari n'u Rwanda ugiye nta wundi urafungura idosiye bakurikirana kuri bo ni byiza ari 29 nabo kuba Espagne itavuga ko ishaka kubakurikirana ku byaha bya genocide kuri ibyo byaha by'intambara kuri ibyo byaha by'abantu benshi 200,000 natunyaka ko atari ikintu kitago wavuga batakwishimira ni ukuvuga ko nk'u Rwanda rushobora gufata icyemezo kikagutereka tubohereze muri Espagne nibyo nkunze kubabwira ndabwira ariko mwabohereje bakagenda ba Espagne ibyo bintu muvuga ko ari ibintu yahimbahimbye cyangwa ko hari abayibeshye inkiko zaho zigenga mushobora no kugenda mukabatsinda bakumirwa bakagira ikibazo ejo bashobora turaboreza bose cyangwa se tureza batatu muri bo cyangwa umwe bakagenda urubanza rugatangira ukubona u Rwanda rurabatsinze ni ikintu rwose gishoboka ubu rero urumva ko baramutse bagiye muri iyo gahunda muri iyo strategi nta uzabaza ibya genocide abahutu bishe bari mu Rwanda ari muri Congo nta uzabaza barwana abantu bishe ibibazo by'intambara nta uzabaza abantu benshi bishe bazabazwa ibyerekeranye n'iby'iterabwoba bisigaye mu idosiye ya Mereres ibibazo urumva rero ko ni ukuvuga ngo bagiye kubona urwo rubanza rusigaye rworoshye ntago rugikomeye nka mbere ni ukuvuga ngo ibimenyetso bashaka byo kugira ngo abantu babo babivemo neza ni bikeya ugereranyije n'ibyo bagomba kuzashaka kuri ibyo bindi bari bakurikirana mbese ni ukuvaho kuri bo urubanza rusa nigoroshye n'ibihano bashobora guhabwa ntabwo byaba nk'ukubakurikiranwa za genocide baramutse bagiye muri Espagne kuburana mbese mu by'ukuri bagira ikibazo ahubwo ari ikindi gihugu gifashe iyo dosiye tujye nk'ubufaransa rugashaka kuburanisha ku bya genocide ku byaha byose Espagne idashaka kuburanisha niho bagira ibibazo bikomeye cyane ahubwo bashatse bajya muri Espagne bagahangana n'ubutabera bwabo kuri icyo kibazo cy'iterabwoba idosiye ikarangira mbese ntabwo twavuga ko batakwishimira ko niba batagikurikiranwe ibyo byaha bindi ni ikintu uri nka leta hari igihugu kikurega kirega abategetsi bakomeye ibyo byaha bya genocide bo tubivuyeho nyeka ko mu mutwe wabo bumva ko hari ikintu gikomeye kivuyo kandi birumvikana ariko rero mu by'ukuri wenda ahubwo abenshi impirimbanyi nyinshi zihanira uburenganzira bw'ikiremwamuntu icyo zakora ni ugukurikirana abo bantu ko ibyo byaha Espagne itakishoboye kubakurikirana bakareba ibihugu bindi bakumvisha ko abo bantu batagombye kubona impunite batagombye kuvanirwa gukurikiranwa ibyo byaha cyangwa se bakaba n'ibyo birego bageza mu zindi nkiko wenda mpuzamahanga muzi ko ari nk'ikirego abanyarwanda bamwe bari muri FDN aranise batanze mu rukiko mpuzamahanga irahe kirega ibibazo bya genocide n'ibyo byaha by'intambara igihugu cya Espagne cyo kitakibashije gukurikirana no kuvuga ngo mu by'ukuri ejo n'ejo bundi hari n'imanza zishobora kuba haramutse habonetse imbaraga za politiki zihagije zo kugira ngo ubushinjacyaha bw'urukiko mpuzamahanga rwirahe rubashe kuba rwakurikirana iyo dosiye rugeze kure